Bene data muri Kristo Yesu abankurikiye kuri iri koranabuhanga dufashwamo na Revival Studios ndabamukije mwese mu izina ry'umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana bane namwe nitwa Reverend Akidikoni Matias nzakamarwa n'iki ndumupastoro muri ya diocese ya Shyogwe nkaba n'umuyobozi w'ubukidikoni bwa Shyogwe by'umwihariko ndumushumba wa paruwasi ya Shyogwe St. Peter Cathedral. Ndashimira Imana cyane kubw'iyi gahunda nziza y'uburyo bwashyizweho n'itorero hakaboneka akakanzu ko gucishamo ivugabutumwa mu gihe insengero zitarimo gukoreshwa kugira ngo misiyo y'itorero ikore mu buryo bwari busanzwe tuyikoramo. Ubuyobozi bwa Yari Diocese ya Shyogwe hamwe n'abakozi ba Revival Studios, Imana ibahe imigisha cyane mu izina rya Yesu. Amen. Kare dufatanye gusenga mwese abankurikiye kuri uyu mwanya kuri koranabuhanga kugira ngo Imana idufashe kandi tubashe kumvira hamwe ubutumwa bwiza Imana yashyize ku mutima uyu munsi. Kadusenge. Mwami Imana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye muri kino gitondo. Tugushimiye kuri uyu munsi mushyashya uduhaye, umunsi w'umugisha Mwami Imana yacu, kugira ngo dusangire n'abankurikiye n'abateze amatwi iyi video. Ndagusaba kugira ngo uzubane natwe kandi ureke Mwuka Wera w'Imana atubere umwigisha mukuru, afashe abagiye gukurikira inyigisho, afashe nange ugiye kugira icyo mvuga kubw'ijambo ryawe, kugira ngo dufatanyize mwese kugabana ibyiza byose. Urakoze Mana kugiye kubana natwe, cyo gikomeza kuba icyawe, tusabe byose ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Ubutumwa Imana yashyize ku mutima uyu munsi ngo mbusangize mwese abankurikiye kuri video, nabuhaye umutwe uvuga ngo ingaruka ziterwa no kwishushanya. Ingaruka ziterwa no kwishushanya ni ikinyarwanda yaba ingaruka cyangwa se no kwishushanya. Turayoborwamo rero n'ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, nubwo twagombye gusoma n'indi mirongo yose ariko cyane cyane iyi mirongo ibiri. Nyuma by'umwihariko rero nkaza guca akarongo ku murongo wa kabiri. Kadusome ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Nuko bene data ndabinginga ku mbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Imana ihabwa icyubahiro. Kandi turasoma nanone mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero mu gice cya mbere murongo wa 14 haravuga ngo mube nk'abana bumvira ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukirinjije. Umurongo wa 15 ukavuga ngo ahubwo nk'uko wahamagaye ari uwera aba ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu. Amen. Iyi mirongo yombi bene data turasangamo ijambo ryitwa kwishushanya. Iri jambo ryo kwishushanya rishobora guhabwa inyito zitandukanye bitewe n'aho rikoreshwa cyangwa n'uburyo rishobora kuba ryakwitwa. Rishobora kuba ryaba kwihinduranya, rishobora kuba ryaba kwihishahisha, rishobora kuba ryaba kwiyoberanya ndetse n'andi magambo menshi. Mu mvugo yacu ya Bibiliya cyangwa Biblical Term, iyi mibereho yo kwishushanya igirwa n'abantu bavuga ko bazi cyangwa bemera Imana cyangwa bemera Yesu biterwa n'imyemerere yabo, ariko ari ukubeshya. Ahubwo abo bantu baranyuzwe manuma cyangwa
barabitewe n'izindi mpamvu barabaye barukurikira izindi ku nyungu zishingiye kubifatika. Bityo rero iyo habayeho ikintu kigerageza impamvu z'ibyiringiro bafite, ntabwo babasha kwera imbuto z'abantu koko bazi kandi bubaha Imana cyangwa bakire Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Aha rero ndashaka ko mumfasha kubyumva neza, kuko kwakira Yesu Kristo ni kimwe, ariko kumwemera nk'umwami n'umukiza, mukiza wacu, mukiza w'ubugingo, icyo nacyo kikaba ikindi. Kumwemera nk'umwami ushobora byose, kumwemera nk'umwami utagira ikintu kimunanira, kumwemera nk'umukiza ushobora gukiza imibiri n'imitima yacu. Aha rero twafata ingero no mu itorero rya mbere, itorero rya mbere ry'intumwa, itorero rya mbere ry'Abayahudi. Aho hose twabonamo ko naho hari harimo abantu bari barakurikiye Yesu by'ukuri, ariko harimo n'abandi bantu babaye barukurikira izindi kubera ko bari bakeneye Yesu, bamukeneye ko abakuriraho ibibazo bari bafite. Abari bafite abarwayi bo mu miryango yabo bamaze igihe kinini barwaye, abari barwaye ku giti cyabo barwaye dayimoni cyangwa se imyuka mibi, abari barwaye igicuri n'izindi ndwara zikomeye. Aba bantu bose nta kintu kitubwira yuko bose bakomeje guhamya Yesu koko mu buzima bwabo. Aha dushobora gufata urugero kuri abantu Yesu yakijije mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka mu gice cya 17, umurongo wa 12 kugeza ku wa 17. Harimo inkuru y'abantu Yesu yakijije, ari abantu 10 bari baje bababaye barwaye indwara ituma baba mu kato. Akato cyane cyane mu kigihe turakumva kuba mu kato mu kigihe cya COVID turabyumva cyane. Nyuma rero yo gukira abantu baragiye, ariko mu bantu 10 hagarukamo umuntu umwe wenyine, umuntu umwe gusa abari wuza aza gushima Imana. Ndetse no mu idini y'Abayahudi habagamo abantu nanone bavugaga yuko bazi Imana, bayikunda, ndetse barakabyaga cyane mu kwigaragaza, bakagaragaza ko bakiranuka kurusha abandi ku by'amategeko n'amabwiriza bya Musa, ariko bakabikora bishushanya, kuko igisobanuro cyo kubaha Imana no gukiranuka by'ukuri byari bihabanye n'ibyo bakoraga. Muri abo bantu hari harimo abitwa abafarisayo, hari harimo abigishamategeko n'indi mitwe myinshi y'abantu, nk'uko tugenda tugira amagurupe natwe atandukanye mu matorero n'amadini yacu. Yesu amye muri Luka gice cya 11:43 nimo dusanga izo nkuru z'abanditsi n'abafarisayo. Bene data, kwishushanya ni ibintu bivuna cyane, kuko uko kwishushanya bituma umuntu agenda uko atari, ugahamya bitakubamo, ukabaho udakunda, ukagenda ahantu wanzwe, ugakorera utagushima, n'izindi mvune zose ziherekejwe n'ingaruka cyangwa risike, ingaruka z'urupfu ku muntu ubikora, ku muryango we, ku nshuti ze n'ibindi. Ibi bintu rero njye navuga ko ibyiza ari ukugaragara uko umuntu ari, haba hari ikintu cyakorwa kugira ngo umuntu ave mu kigero kimwe cyangwa ku cyiciro kimwe ajye ku kindi cyiciro, hakaba hakwifashishwa abandi, kandi n'Imana ubwayo irahari kugira ngo idufashe. Navuga nti rero reka umuntu arekere aho kwishushanya, cyangwa turekere kwishushanya mu itorero ry'Imana, kuko biratubwira ngo Imana si umuntu ngo ibeshywe
cyangwa ngo nayo yibeshye kuko ntabwo Imana yitiranye abantu bayo ahubwo Imana itumenya neza kugera no mu bitekerezo byacu bavandimwe iki ni ikibazo cy'itorero cyane cyane mu kigiye kuko niba hari abantu barimo kwishushanya ku rwego bimaze kugaragara ko ubusambo bukomeye cyangwa se ubujura bukomeye bwibishije umutwe ubusambanyi bukomeye akagambane gakomeye n'ubundi bugizi bwa nabi bikorwa na bamwe mu bitirira yuko bakishijwe cyangwa ko bazi Imana ndetse abantu rimwe rimwe bagahanura bavuga ko yowe n'umwuka wera w'Imana igitangaje harimo n'abantu bahawe inshingano z'ubushumba cyangwa z'ubukuru ariko hangaha cyane cyane bikunda kugaragara mu byo twita amachurches ariko ntacyo nabo bavuga mu izina rya Yesu bavuga ko bakijijwe uko byagenda kose bidufiteho impact bidufiteho ingaruka nk'itorero abo bantu bamwe bavuga ko bafite ubukuru ugasanga bafite ibisare barasaritswe n'ibyaha biteye isoni kuko bidakwiriye abashumba rero muri make twafata umwanzuro tuvuga ko kwishushanya ni ukubaho ufite amabwiriza ngenderwaho y'uburyo bubiri cyangwa burenze bubiri ukabaho ariko ufite amabwiriza kuyobora mu buryo bumwe cyangwa ubundi kwishushanya icya kabiri ni ukubaho mu miterere y'abantu babiri nyamara uri umuntu umwe munakagerageza kugaragara mu buryo burenze bumwe kugira ngo impande zose azinezeze kwishushanya cya gatatu ni umwuka w'ibinyoma ni umwuka w'uburyarya uburyarya cyangwa se ibinyoma ibintu rero bikaba biteza akaga mu miryango yacu biteza akaga mu matorero yacu kandi Imana ibyanga urunuka nkuko tubisoma mu tubwiriza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo mu gice cya 23 umurongo wa 27. Yumva ko Yesu yabwiye abantu bishushanyaga yaravuze ngo mwebwe banditsi namwe bafarisayo mwandyaryamwe muzabona ishyano kuko mumeze nk'ibituro byasizwe ingwa bigaragara inyuma ari byiza nyamara imbere byuzuye amagufwa y'abapfuye n'ibihumanya byose aha zitatwumvamo akaga gakomeye kandi ko Imana ibyanga niba ari ikintu cyitwa ishyano mu Kinyarwanda mu muco wacu ni ikintu kibi kandi munaje kubwirwa ishyano nta kindi kintu gisigaye rero ibintu Imana ibyanga urunuka mu nama dutanga rero dushingiye ku ijambo ry'Imana mbere ko tugira ku musozo ni byiza ko dutekereza ijambo ry'Imana ridusaba iki ijambo ry'Imana ridusaba niba twaramenye Imana niba twaremeye Imana amagambo yacu akwiriye kuba abiri pozisiyo yacu twe guhagararamo ni amagambo abiri niba twemereye Imana Imana tuyemerere idukoreshe ituyobore ikindi niba umuntu yumva ibyo ari madame y'umuka w'Imana muri iki gihe mu gihugu cyacu harimo ijambo ryigisha umwana w'umukobwa kuvuga ngo oya rero nayo yarasanze ibivuga mu rwandiko rwanditswe na Yakobo mu gice cya 5 murongo wa 12 haratubwira ngo ahubwo ijambo ryanyu ribe ye ye oya oya bivuze ngo ahantu nakwishanya kurimo niba ari yego ni yego niba ari oya ni oya tutarebeye kugira ngo dukunde tunezeze abantu cyangwa dushimisha abantu iki kintu cyo kutiteranya kenshi kizana kwishushanya iki kintu cyo kudahagarara mu mwanya ngo duhamye abo turibo na Yesu twamenye bituzanira kwishushanya bene data rero inama ntanga ni mureke tugaragarize Imana n'abantu ruhande turimo twe kuba abanyamujya irya nino
nyamujya nino nkuko tubizi mitabo cy'umugenzi tube abantu bahagaze mu mwanya Imana igomba kutubonamo twiye ko abanyamujya nino Imana rero dufashemo mu izina rya Yesu amen reka dusoze dusenga kugira ngo Imana dushoboze guhagarara dushikamye mu byo twizera reka dusenge Mama Imana yacu Imana ishobora byose muri uyu mwanya turagushimiye cyane kuko ijambo ryawe wandikishije ni ijambo ryera ni ijambo ridahinduka ni ijambo ridafite inenge kandi ijambo ritubwira ngo ijuru n'isi bishobora kuva ariko ijambo ryawe ntago rizavaho n'inyuguti nimwe niyo mpamvu tugushimiye iri jambo ryiza inyigisho Mama Imana yacu uduhaye gusangira na bene data Mama Imana muri iki gihe cya none hariho kwishanya gukomeye Mana ndasoma cyane cyane dushoboze abumvira ijambo kugira ngo tubashe guhagarara mu mwanya ubone ko dukwiye guhagararamo kandi mwami imanje batubwira ngo ni umuntu agaragara ko adakonje kandi atabiza akaba arakazu yaze ugiye kumuruka biratwereka mwami imana ko hari ibintu urambiwe hari ibintu wanze ndasaba kugira ngo mwami hamwe na bene data banyumva bose duye guhagarara mwami imana duhamye ko turagenze bajya mu ijuru kandi koko mwami je batubwira ngo turabana b'imana kandi ko turi koko mwami dushoboze guha abana b'Imana n'utureba kandi twishimire ndagushimiye ko mva gusenga kwacu kandi gukwana natwe abumvira ijambo n'abazaryumva bose baharumisha natwe niko twemera data mwiza n'igisukisi mwami wacu amen Imana ibahe umugisha